Uyu munsi tugiye kurebera hamwe Afurika muri rusange. Afurika ni iki? Iherereye he? Ni iya kangahe mu bunini ku isi? Ni iya kangahe mu kugira abaturage benshi ku isi? Ni iya kangahe mu bukungu? Dusoze dukora isesengura y'ubukungu bwa Afurika, uburyo bwazamutse kuva mu 1960 kugeza muri 2020, tugereranije n'Ubushinwa. Afurika ni kimwe mu migabane bigize isi. Iherereye mu majyepfo y'Uburayi n'inyanja ya Mediterane. Inyanja y'Ubuhinde mu majyepfo y'Uburasirazuba. Uburengerazuba tugasangayo inyanja ya Atlantique. Mu bunini Afurika ikaba ari ya kabiri nyuma ya Aziya. Akaba ari umugabane wa kabiri mu kugira abaturage benshi, aba mbere akaba ari Aziya. Ariko mu bukungu ikaba iri ku mwanya wa nyuma ugereranije n'indi migabane. Ubukungu bwayo uko bwagiye buzamuka, ariko cyane twibanze mu bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara. Urabona ko dufitemo hano twifashishije ibice bitatu. Twifashishije Amerika y'Amajyepfo duteranyijeho n'ibirwa bya Caribbean, Aziya y'Iburasirazuba na Pasifiki. Noneho dufata n'ibihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Ubona ko ubukungu bw'ibihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara ko bwagiye buzamuka kuri leta imwe cyangwa se ku kigereranyo gitoya ugereranije na Aziya. Kandi nanone ugiranije na Amerika y'Epfo duteranyijeho n'ibirwa bya Caribbean. Urabona ko Afurika ari ifite ubukungu buzamuka gahoro. Aziya ni iya mbere, kuko Aziya murabizi ko muri iyi minsi ariyo iri kugira ubukungu buri kuzamuka cyane, ndetse rimwe na rimwe iri kurusha za Amerika na za n'Uburayi ugereranyije ku kigero cy'ubukungu uburyo buzamuka. Mu baturage Afurika cyangwa se Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, ukabona ko nanone iri kugize abaturage bazamuka cyane duhere mu 1960 kugeza muri 2018. Ariko Aziya akaba ariyo ya mbere ifite abaturage benshi bazamutse cyane, hagakurikiraho Afurika. Kandi urabona ko Uburayi duteranyijeho na Aziya yo hagati nabyo bisa nkaho bizamuka paraporo cyangwa se ubigereranije n'ibihugu byo muri Amerika y'Amajyepfo uteranyijeho n'ibirwa bya Caribbean. Ibi ngibi ikintu bitubwira ni iki? Indicators biduha ni izihe? Ushobora kwibaza kuki Afurika ishobora kuba ari ya nyuma mu bukungu kandi ifite ubutaka bunini, ifite n'abakozi benshi nyuma ya Aziya. Kugeza uyu munsi nk'uko twabivuze twagumye tubivuga, Aziya ni ifite abaturage ba mbere ku rwego rw'isi tugendeye kuri barometer cyangwa se nubwo wajya kuri Google wabibona. Hagakurikiraho Afurika, hagakurikiraho Europe, hagakurikiraho ibihugu bya Amerika y'Amajyepfo duteranyijeho ibirwa bya Caribbean. Noneho hagakurikiraho Amerika ya ruguru, aya naho dusanga United States. Noneho Oceania akaba ariyo igira abaturage bake cyane ugereranije n'ibindi bice. Noneho uburyo abaturage b'isi bagiye biyongera muri rusange cyangwa se n'ikigereranyo duteganya kuzaba tugezeho mu 2057. Urabona ko mu 1804 isi yari ifite abaturage bangana na biliyoni imwe cyangwa se miliyari imwe. Mu 1930 twa tumaze kuba biliyoni ebyiri. Mu 1960 bari bamaze kuba biliyoni eshatu. Mu 1994 abaturage b'isi bamaze kuba biliyoni enye. Mu 1987 abaturage b'isi bamaze kuba biliyoni eshanu. Mu 1999 abaturage b'isi bamaze kuba biliyoni esheshatu. Muri 2011 abaturage b'isi bamaze kuba biliyoni zirindwi. Muri 2020 bamaze kuba biliyoni zirindwi na miliyoni 800. Kabateganijwe ko muri 2000
na 2023 abaturage b'isi bazamaze kugera kuri biliyoni 8. 2037 abaturage bakaza bamaze kugera kuri biliyoni 9. Naho projection cyangwa se guteganya muri 2057 abaturage b'isi bazamaze kugera kuri biliyoni 10. Ese ubundi ubukungu bw'isi bwatangiye gute, bwazamutse gute? Nibyo tugiye kurebera hamwe duhereye ku cyo bita agriculture revolution. None turangiza nkuko twabivuze dutangira ko Afurika ari ya nyuma mu bukungu, twibaze kubera iki itigeze ikurikira strigitire y'iterambere y'ibindi bihugu. Mu kinyejana cya 17 nibwo ubuhinzi bwatangiye gutera imbere cyane cyane mu Bwongereza. Ubwongereza nibwo bufatwa nk'ahantu h'icyitegererezo ubuhinzi bwahereye mu iterambere. Mu kinyejana cya 18 ubuhinzi bwarazamutse cyane kubera ko hari hatangiye kuzamo tekinoloji. Muri icyo kinyejana umusaruro wariyongereye ku buryo butangaje, hatangiye kuzamo ikoranabuhanga, iterambere ry'inganda. Mu kinyejana cya 18 muribuka neza ko aribwo industrial revolution yatangiye. Reka turebere hamwe noneho, ese mbere ya agriculture revolution cyangwa se mbere yuko ubuhinzi butangira gutera imbere abantu bari batunzwe n'iki? Abantu bari batunzwe no guhiga no kugenda batoragura ibyimejeje mu ishyamba, akaba ari byo byari bibatunze. Muri agriculture revolution ya mbere ubona ko abantu batangiye kumenya guhinga ndetse batangiye gushyiramo na tekinoloji, bavuga bakoresha inka, bakoresha ingamiya, urabizi ko bakoreshaga inyamaswa zitandukanye mu buhinzi kugira ngo bagire umusaruro utubutse. Ubona ko bagiye bagenda batera imbere bikorera ibigare, bashyiraho uburyo bashobora guhinga cyane bifashishije amashovari cyangwa se n'ibindi bintu, hari bimasa bihinga ibyo ngibyo murabizi. Ibyo ngibyo byose byagiye biba adapted muri agriculture revolution ya mbere. Noneho agriculture cyangwa se revolution y'ubuhinzi ya kabiri yo yari imeze gute? Revolution y'ubuhinzi ya kabiri kugeza ari nayo igikora uyu munsi, ubona ko hajemo tekinoloji nyinshi. Ubona ko iyi ngiyi ni drone ishobora kugenda itera nk'imiti ku myaka kugira ngo wenda udusimba tutayirya. Urahana uburyo bahinga bakoresheje amamashini, urahana uburyo bahinga mu buryo bwa kijyambere, ari naho isi iri uyu munsi. Ibi ngibi ushaka kubimenya neza wasoma igitabo cy'umuntu bita Jethro Tull cyitwa Horse Hoeing Husbandry, edisiyo ya 4 cy'umujyumbi 1662, cyangwa se ukajya kuri uru rubuga na gushyiriho hano ukabisobanukirwa neza. Afurika nyuma yo kubona ubwigenge, urabizi ko ubwigenge bwa Afurika bwatangiye yatangiye kubona ubwigenge mu 1950 kugeza mu 1975, n'uburyo ekonomi yayo yagiye ikura. Turifashisha Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Urabizi ko Sahara ni ubutayu buri mu majyaruguru ya Afurika ndetse bunini cyane ugereranije n'ibindi bice. Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara twadusanga ko dufiteyo ibihugu bigera muri 44, niba atariyongereyeho wenda South Sudan. Ariko iyo ugiye kureba muri ekonomi usanga ibyo bihugu ari byo biri inyuma cyane ugereranije n'ibindi bice byo ku isi. Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara ubona ko ariyo ikiri inyuma mu bijyanye n'ubukungu. Noneho reka dusesengure twifashishije data za ekonomi cyangwa se imibare y'ubukungu ugereranije tugereranije Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara na China.
Ni ukuvuga ngo mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu umusaruro mbumbe ku muntu buri mwaka. Mu Bushinwa umuntu umwe byibura yinjizaga amadolari mirongo inani n'icyenda n'ibice mirongo itanu na bibiri. Noneho Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara yo yari iri ku kigereranyo cy'amadolari ijana na mirongo itatu na rimwe n'ibice mirongo itandatu n'umunani. Urumva yari hejuru y'Ubushinwa. Nubwo ariko iki ngiki ntabwo ari iby'igihugu, nuko ni ikigereranyo cy'Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, ikigereranyo cyose. Mu bihumbi bibiri na makumyabiri, ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda umusaruro mbumbe ku muntu, China ikaba yarazamutse ikagera ku bihumbi umunani n'ijana mirongo itatu by'amadolari. Afurika cyangwa se Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara ikaba iri ku gihumbi na magana atanu na mirongo inani n'atanu. Ukwiyongera k'ubukungu ugasanga Abashinwa ubukungu bwabo bwiyongereho mirongo icyenda ku ijana, mu gihe ekonomi ya Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara ubukungu bwayo bwiyongereho cumi na kabiri ku ijana. Kuva ryari? Kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu kugeza mu bihumbi bibiri na cumi n'icyenda. Ushobora kwibaza uti kubera iki? Hariya tubonye uburyo wenda isi yagiye izamuka mu bukungu, tubonye uburyo agriculture cyangwa se ubuhinzi bwagiye butera imbere, tubona ko kwiyongera gutera imbere k'ubuhinzi ariho byatumye habaho n'inganda. Ndetse iyo ugiye gusoma neza ubona ko muri agriculture revolution ya kabiri nko mu Bwongereza, kubera ko abaturage bamaze kuba benshi, byatumye imbaraga bazikura mu buhinzi bazijyana mu nganda, cyane ko abantu bashiftingaga bava mu byaro bajya gutura mu mijyi. Ukibaza ese kuki Afurika ikurikije iyo strigitire y'uburyo bwo kuzamuka k'ubukungu, ahubwo uyu munsi ugasanga ibintu by'inganda byinshi tubigura muri ibyo bihugu byateye imbere, kandi dufite ubutaka bunini, dufite n'abaturage benshi bakagombye gukorera ubwo butaka, ndetse Afurika ikihaza mu biribwa ikanasagurira n'amasoko, cyane ko ifite opportunity yo kuba ifite ubutaka bunini kuruta ahandi, ikagira n'abaturage benshi bashobora gukora ibyo bikorwa. Ese kubera iki? Ese wenda ka nibaze wowe uze kunsubiza muri comment, ese ni ukubera ubukoloni? Kubera ko iyo ugiye kureba usanga ubukoloni bwaratumye Afurika iba iri beze cyane cyangwa se yibanda cyane ku muco w'abakoloni, no kuba ikintu cyakozwe n'abakoloni Afurika akaba ari cyo yizeye cyane kuruta uko yakora ibyayo. Ndetse rimwe na rimwe usanga n'amashuri wumva ko umunyafurika iyo agiye kwiga mu mashuri y'abo bantu bashobora kuba barakoronije igihugu runaka, ubwo bumenyi akuyeho ngaho ari bwo buba bwizewe cyane kuruta ubwo yakura iwabo. Ese ni ukubera iki? Twandikire muri komenti utubwire impamvu. Kanongere nkwibutse, niba ari ubwa mbere uje hano ukore subscribe, kandi usanzwe ukurikira ibyo tuvuga cyangwa se ibyo dukora ukore like, share ngo bigere kuri benshi, ukore na komenti utubwira uko ubibona n'uko ubyumva. Murakoze, mukomeze mugire umwaka mwiza wa 2021.